Umva bro, njye mba ngira ngo nyine nkuganirize nkuko n'undi muntu wese yaza Unganiriza, akakuganiriza. Man, none se umva Unganiriza, umva unganiriza. nkubwire man, nureke. Unganiriza. Nuretse man, nuretse gato njye mba baba we. Man, reka man, iyi kamera man. Umva se man, mbaba Saduna. Umva se man. Ushobora kundeka. Eh? Taha ujye mu rugo. Oya nyine mba nkubwire. Subira iwanyu. Umva nkubwire Subira man. iwanyu. Subira iwanyu. Umva se. Umva nkubwire man. Sibyo? Ndabyigukubita mu mutwe. Wereke tuganire nk'abantu b'abagabo man. Sibyo? Sinshaka kuganira nawe. Reka tuganire, hari ikintu bitwaye? Sinshaka kuganira nawe ariko. Oui. Man, reka. Man, iyi kamera man. Umva se man, mbaba ahangana unganirize basi. Sibyo? Ahangana unganirize man. Ibintu urabona bizaguhira man. Reba noneho washyizemo ikanzu. Hano Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingi wana Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere turabashyigikiye. Oh yes, reka nongera ngo ikaze dukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV, muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwakazamura ibyishimo bya Rwanda bagasika mutono za sana mbwo saa matara gake sanga sambi muri wicare kuri Manzi na Innocent TV wirebere byinshi byiza tuba twagutegura uyu mwaka. Dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito nkuko muri kubibona. Ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, ndetse nawe wayikoza ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka. Maze iminsi babwira ngo mujye mutwandikira muri comment tumenye ibyo mwakunze cyangwa se ibyo mutakunze kugira ngo tumenye ibyo twongera ndetse n'ibyo tugabanya. Ndagusaba kubana nanjye ahantu ngiye ntabwo hasanzwe, bandabuye neza ko wa mujama Rasta cyangwa se wa musore Rasta uri mu bintu by'ubutinganyi bitari byiza na gatoya, bidahesha Imana icyubahiro ndetse n'umuryango, ngari mwaka kabari. Reka tujyaneyo tubane 5 kuri 5 turebe neza koko nimba ari hari, sibyo? Banambwiye ko ngashobora kuba afite n'undi muntu bari kumwe, simbizi. We reka tugeraneyo, reka tujyane turebe, nitugira amahirwe turahamusanga. Gusa bandabuye barambwira ngo ari hano mu kabari. Rero nanjye ndi nyamugenda mu b'imbere n'injye nyambo yogeye, sinjya ntangwa naho ibirori byabereye, ntago nari kubyumva ngo nanjye ngo nicare. Ntago nari kubyumva ngo nanjye ngo nicare, mbaca kubagaragariza buri kintu step by step. Step by step, ibintu byose mukagira ute mukabyibonera. Reka mvuge gake wenda atananyumva ugasanga agiye. Ahubwo ikibazo noneho ni ukumenya ngo yicaye he ahangaha, ndetse ari muri rogi, ese ari hehe? Urumva? Ariko cameraman turushamo hari fresh man, turushamo hari fresh, we cameraman hari fresh, sibyo? Nimba ari menya ari we ndi kubona ahangaha, ari we ndi kubona ahangaha, sinzi nimba atari bumbone. Muramubona ko kumugeraho byahita bigorana aka kanya, yakibaza ahantu nturutse, sibyo? Niyo mpamvu dore niwe cameraman, niwe, siwe, niwe 100% rwose, ngira ngo muramubona niwe rwose. Sinzi uburyo rero ubu ngubu, sinzi tekinike ndi bukoreshe kugira ngo mugweho fresh, ntago nyisi bari abantu buriya Sadunda yarampabuye bano bantu kongera kubishyikira kubajyamo gutya gusa biragoranye. Sinzi ikintu ndi bukoreshe, ntago nzi uburyo ndi bubitwaremo, sinzi ahantu ndi buce, ahantu ndi buce abantu mwe buriya Sadunda yarampabuye, sinzi ahantu, mfite ubwoba. Aba bantu iyo bagiye mw'ibi bintu baba bahindutse abandi bandi. Ndamuheraye mwa bantu mwe, icyo nshaka nuko adahita mbona gutya aka kanya diregite, sibyo? Wenda atabona ko ese mugwa byoroshye. Ntabwo byoroshye, ariko akazi nkuko twakiyemeje nyine tugomba kugakora. Akazi tugomba kugakora nkuko twakiyemeje. Salamu. Salama se salami. Bimeze bite se? Wese bimeze bite? We bimeze bite? None ko isi uhaguruka. Oya nuburetse gato. Kwisi uhaguruka se? Haguruka suje kugira. Oya nyine no sikonje ngo tuganire. Tuganira se tuganira iki ngiye nigeze ngutume? Oya ngiye hari umuntu umbwiye ngo urimo hano. Sibyo ndavuga. Umuntu se hari deni mufiti? Hari deni mufiti? Nturetse ko isi ufata inzoga yawe n'izindi uzisize aha ngaha. Zimya ibyo bintu ndakwiye. Ahubwo se uri wenyine ye? Zimya ibyo bintu nyine. Mfite mani ko ntabyo. Ibyo bintu bizibizi dore ntabyadange bise byambuza kuganira nawe. Umva se none se uri wenyine kandi hari umuntu warumbwiye ngo muri babiri. Oya ndeko kuba nabamenya se hari ibintu byadanje man. Oya man nkubita ibide man. Cyanyorohera bro man reba ibintu utangiye nyine man. Niko reba ibintu utangiye bro. Ibiki se uri kubona man hari ibintu uri kubona aha ngaha. Wereka tuganire. Tuganire iki ariko? Tuganire. Twabura ibintu tuganira man. Tuganire iki nyine? Ase wari uyicaye wenyine. Wansengereye. Zimya ibyo bintu. Oya ni ibiki se ubona? Nta kamera man. Kandi ndagukubita ibintu. Tonde se. No mwabantu mwe. Mujye mumbara mumbwire sibyo? Inzoga noneho barazinyuhagiye zice. Umva nyine nkubwire. Ntabwo nose hari ibintu se bihari man dore najimije none. Kijugunyira hijya. Dore. Hako n'ubundi nta n'ikintu yabitwaye bro. Umva. Oya man. Umva bro, ngiye mba ngira ngo nyine nkuganirize nkuko n'undi muntu wese akakuganiriza. None se umva nkubwire man n'uretse. N'uretse man n'uretse gato ngiye mbanze nkubwire. None se kuba waza man ukanyirukankana gutya. Ushaka kuneza abantu nkuko wateje saa ntabwo ngiye nshaka kugushyira hanze bro. Ndagukubita intebe. Ni umuntu ngiye warumbwiye ngo ndagukubita intebe nyamara. None se kuba naza tukaganira hari ibirenze. Ndagukubita intebe. Kuba naza umva se man none uyu mupfusha ndamukizwa n'ikira. Umva se man umva wowe nkubwire nge ntabwo gahunda yanjye ari kuguteza. Ariko mbwira iki mva imbere. Umva se ntabwo ari kuguteza. Wowe mu mwanya basi tuganire. Mu mwanya tuganire sibyo? None ndamuhera ariko mbona mfite amahana aruta Saduna. Umva se man ushobora kundeka? Ujya mu rugo. Oya nyine mva nkubwire. Umva nkubwire man. Umva se umva nkubwire man. Sibyo gukubita mu mutwe. Wereka tuganire nk'abantu b'abagabo man. Sibyo? Sishaka kuganira nawe. Reka tuganire hari ikintu bitwaye. Sishaka kuganira nawe ariko. Cameraman. Sha noneho. Ubwo ndabona ari bonyicara. Sishaka kuganira namwe. Nose kuba twaganira. Zamukugende. Zamukutahe. Nose man wase tukaganira basi. Bambwiye ko nose ko ndi kukubona wenyine kandi hari abambwiye ko hari undi muntu mwari muri kumwe. Kandi nukomeza kunyivanga. Bambwiye ko hari undi muntu mwari muri kumwe aha ngaha. Neza abantu nanjye. Ndamutegereza ntari. Reka we dutegereze uwo muntu sibyo? Njye niwe nshaka kuganira. Wamuzanye. Ntabwo namuzanye imbere sibyo? Imbere. Oya ntabwo umva se. Wowe reka tumutegereze. Tuganire uwa babiri man. None se umva se man. Ndeka man. Njye ntabwo gahunda yanjye ari kuguteza abantu bro sibyo? Reka tuganire basi. Byari utuntu nashaka ko twiganira nk'abantu babaga. Ndakwiyamye wa mugabo. Umva se. We nyumva basi sibyo? Shyira iyo ntebe hasi uze tugakamera ma. Njye nakubwiye ngo va hano. Va aha ngaha. Umva se. Wereka nkubwire man sibyo? Wereka nkubwire ikintu. Umva nyine ikintu gihari. Reka ngende man ndeko. Reka ngende sibyo? Reka ngende nyine njyewe. Genda. Nose watse tukaganira. Reka tuganire basi gato. Hibye ihangane tuganire. Zamukugende. Ihangane tuganire man. Zamukugende. Si man. Ntabwo wagenda? Reka tuganire sibyo? Wazanye cameraman ngafata amashusho. Nta cameraman uri mu man. Nasohora. Nawe nzaguha nyoko. Yebabo mwi. N'abantu mwe. Kantu gato sibyo? We kankorere sibyo? Akantu gato konyine. Gato. Yebabo mwi. Mana reka. Man, iyi cameraman. Umva se man, mbabarira basi man. Sibyo? Watse tukaganira se bro. Genda, nakushaka. Simbishaka. Simbishaka genda. Wose umva se. Umva basi sibyo? Simbishaka genda. Umbwire sibyo? Umva se. Umva nkubwire basi sibyo? Oya n'uburetse. Taha nanjye ndataha. Wagutaha ndataha man sibyo? Taha nyine. Ako mbabara. Wewe reka njye kureba uriya muntu. Nose ibintu byakubisize hariya. Babijyane. Ihangane unganirize basi. Sibyo? Ihangane unganirize man. Ibintu urabona bizaguhira man. Reba noneho washyizemo ikanzu. Handi wa mugabo w'inkurikirana. Ubu famille yawe iri kubibona ute man? Famille yawe iri kubibona ute buno? Nturi gukoza isoni abantu bro. Winkurikirana ndakwiyana. Musa gutya ni ugukoza abantu isoni. Kuno gukoza abantu isoni ugakoza Imana isoni umuryango wawe. Umuntu wari umuririmbyi, ari umucuranzi, afite abana n'umuryango, ubu ngubu ni ngombwa ngaze muri ibi bintu man. Bigutwaye iki se bigutwaye iki? Bigutwaye iki? Oya man, nawe shyira mu gaciro bro. Cameraman wazimije ibyo bintu. Shyira mu gaciro man. Wakihanganye ugashyira mu gaciro. Ushaka ko icyo gikamera nkimena? Wa nimba uri umuntu w'umusore ufite ahazaza, ufite umuryango, ugatangira kujya mu mwuga mubi w'ubutinganyi, urumva hari icyubahiro biguhesha man? Abantu mbwiza ukuri. Ese hano haba harimo ibiki man? Mva imbere. Urabishinzwe se? Reka ndebe utuntu tuba turimo aho ngaho. Umva se. Reka turebe utuntu tuba turimo aho ngaho. Ntiza ko yashakoshi yawe gato. Inyugutizanye ibiki? Wakihanganye man. Ndakwiyamya mugabo. Noneho reba man, umuntu w'umugabo man. Bro. Ntabwo bufite man. Namagerayo. Nge rero hari ikintu buranja. Hari ikintu njya mbakorera. Na Sadunda buriya namwisimamyeho urumva? Nge ngukoza isoni imbere y'abantu babireba. Ntubone nakoroheye gutya. Urumva? Kugeza ubwo uyu mwuga uzawuvamo. Ubu bugoryi ukazabuvamo. Imbere. Tanera umucanga. Umva se. Tanera umucanga bro. Umva nyine nkubwire. Wumva nkubwire. Wowe ngo biguhesha cyubahiro cy'Imana. Ureba wambaye ubusa man imbere y'abantu. Reka nigendere man. Mwabantu mwe. Uyu nguwe none ndabona ibisazazanye birenze ibya Sadunda. Reka mureke nigendere sibyo? Reka mureke nigendere. Wenda ubutaha. Wewe bakibanje ukongera ukankora. Umva nyine. Reka mureke nitahire wenda ubutaha ubwo mbonye ahantu abari sibyo? Ubutaha wenda kubw'amahirwe wasanga ndongera kwa musanga wenda tukagira ute? Tukavugana kuko buriya nta kimana idakora nashobora kuzagaruka. Reka rero mureke mwe mukomeze mu musengere nta kindi Imana bampera umugisha. Ibyo bintu uri kwikora ariko reka nkubwire. Ibyo burya baravuga ngo sibyo? Umwijuta w'ikinonko ugira ngo imvura ntizagwa. Kandi ndagutera umucanga. Shaka nigendere.